Jukumu unafita mafaranga ni uwe mukuru. Ngufita mafaranga ni uwe mukuru. Sasa tusha decide. Hey. Wiki hii tutazungumza lugha ya Kiswahili pekee. Ah, leo ni kuzungumza Kiswahili. Eh. Uko tayari? Sio leo, wiki hii, wiki yote. Ah, wiki yote. Mpaka next weekend. Ah, basi nisamee leo. Unaanza kusema ngo next week. Sasa nisamee leo. Leo nisamee tuongee kwa Kinyarwanda. Okay. Asante. Ngabo ngira ngo abantu barakuzi ni ngabo numuvugizi wa Rayon Sports muryango. Ngabo bashitse mu cyongereza. Twabonye ibiciro byagiye hanze by'umukino wo ku munsi w'igikundiro Rayon Day. Ibiciro byagiye hanze wenda muri gahunda muri rusange uyu munsi kuri uyu munsi muri Rayon Sports murategura iki? Okay, asante sana kuba muduhaye umwanya muri abantu fasha cyane turanabibashimira muri BNB FM. Icya mbere nabwira nuko iki Rayon Sports ubu ngubu tuvugana mwabibonye no kuri social media za Azam FC ko batangaje nabo ko muri umunsi w'igikundiro Rayon Sports Day nabo bafite event bazakoreramo yitwa ngo ni Azam Car. Ni event yo kwamamaza Azam ku rwego mpuzamahanga. Ni icyo nakwita nka Azam Day yabo izabera muri Rayon Day, izabera mu munsi w'igikundiro. Abantu bazagura amatike babonye uburyo bagomba kuyagura no gukanda kanyeri gatanu rimwe gatatu ne 513 rwego cyangwa ukajya kuri website ya ticket.com rwayisanzwe imenyerewe. Umuntu yavuga ati ni event mpuzamahanga kubera kumwumva ko twamaze kongeramo Azam mu byo tuzakora. Hanyuma waruvuze uti ni iki gishya? Rayon Sports yazanye Robertinho murabizi. Yego. Umutoza Ceramic Nan yageze ikigali mu gitondo cya none murabizi. Reka ngira ikintu breaking aka kanya BNB. Okay. Breaking news. Umukinnyi witwa Muhire Kevin yongereye amasezerano muri Rayon Sports. Sawa kabisa. Imyaka ingahe? Oya reka ibyo bintu. Imbumbe ariko official Muhire Kevin yongereye amasezerano. Ko yangurira gafanta. Casco laga gomba kukamfunga muri uyu munsi. Yabonye Muhire Kevin umukinnyi uri kumwe na Rayon Sports. Ubwo ubu tuvugana arimo araganira na Robertinho bari mu nama yo gutegura umwaka w'imikino. Ubu tuvugana bari hano mu biro rwose ubu nari nsohotse gato kugira ngo mvugane namwe. Igifaransa ni cyinshi cyane. Umutoza wungirije avuga igifaransa, Robertinho ni igifaransa, Muhire Kevin nawe nuko. Aho hantu baza udahari baza ari mpamvu usohotse. Ngabo kuri wa gatanu kuri gahunda yari kwerekana abakinnyi kumenyesha kapiteni. Iyi gahunda iracyari uyu munsi? Yego, nuko mbanosheho muri breaking ko mvugishije kuri BNB avuga reka mbibatangariza ari ubwa mbere ariko iyo gahunda irakomeje mu kanya tukomeza dutangaza n'ibintu byinshi. Kutangaza kapiteni nabyo birakorwa rwose. Hari impungenge Robin zi ari ku bafana bavuga bati bitatu si byinshi muri Stade Amahoro. Reka nganiriza abareyo noneho umwe mbashyire ku ruhande. Okay. Abareyo bagenzi banjye, Rayon Sports imaze imyaka ine yapgradinze amatike yayo iyavana ku 2000 igashyira ku mafaranga 300,000. Akeza karigura. Rayon Sports ifite mate, niba ujya wishyura 300,000 twakinye n'amagaju, kwishyura 300,000 uri burebe mate ya Rayon Sports na Azam. Ni ikintu wakora muri Stade Amahoro. Rero niba wajya kugira impungenge ntuze kuri stade kuko ka stade ari gato, uranga umubyigano, uranga ibintu nk'ibyo. Stade irisanzuye, iratwikiriye yose, ni 5-star treatment. Turi bubahe amafaranga 300,000 ntabwo ari amafaranga menshi. Ikindi kandi bikore nko gusupporting ikipe yawe kubera ko iyi stade kuyibona hari ikiguzi bitwara. Hari amafaranga ducibwa kugira ngo stade tuyibone. Ticketing company hari amafaranga igomba guhabwa. Abagomba gukora muri stade niba ari abantu 45,000 CDK reka mbikubwiye, byibura abakozi staff, ubwo aba steward, aba protocole, abaki aba bantu bose bazakora muri iriya mashi nushobora kujya munsi ya 500,000. Abo bantu bazahembwa. Abantu 500,000, abo bantu bose bazahembwa nushobora kujya munsi ya 500,000 nibisho byonyine. Ba steward standard ni abantu 380,000 kugira ngo abantu bose bariye babe bafite umutekano utunzwe neza. Gusimbuza za ambulance nkeya zaba muri iriya stade ni eshatu. Hari abakozi ba Croix Rouge, hari ibintu byinshi cyane byo kwishyura. Rayon Sports
hari ibyo yoroherejwemo na Azam ariko hari ibyo igomba kwishyura kugira ngo Azam nayo ifatwe neza. Niba Azam yegzija hoteli y'inyenyeri enye ese abantu 60 ba Azam bazaza i Kigali bo bazatungwa n'iki bazabaho gute? N'ibintu byinshi ku buryo umurere dukurikiye aka kanya na amafaranga 300,000 nagura iki kibuga aka kanya zitarahinduka 5 kuwa gatatu w'icyumweru gitazirahinduka 5 ngaho nuko izigura kare imyanya imwe n'imyanya ya VIP imwe irimo iratangira gushira aka kanya aka kanya ndakubwiza ukuri ko umuntu utari wikora aka kanya araza kubamo arirwa zihera. Abantu bakwibaza se apare ko ari umunsi w'igikundiro Rayon Sports ikirana na Azam, hari ibindi birori muteganya ko bizaba bihari muri stade wenda biganisha kuri uwo munsi? Nje nababwiye ngo uyu ni umunsi wo gutangira kubanosheraho. Icya mbere dufite umwe mu bahanzi bakomeye kurusha abandi mu Rwanda. Niba abahanzi bakomeye ari 5 ari muri abo yego aza performing. Dufite bande ya mbere mu Rwanda bajya bita ngo ni bande y'Imana. Ubwo babiza bakurikirana ibya show business bayimenye izabihari. Dufite troupe aba babyina ibintu bya kinyarwanda arahari bateganyijwe. Dufite umu DJ niba ba DJ ba mbere mu Rwanda ari 3 ari muri abo. Dufite entertainment yo ku rwego rwo hejuru ahubwo ibyari nuko harimo na match y'abagore nkuko twari batangarije Rayon Sports y'abagore izakina na Kawempe Muslim yo muri Uganda ikipe ya twese champion ya Uganda. Dufite show niba tuzafungura imiryango saa 4 turaza kubatangariza programme yose uko ipanze. Ariko niba turi buze kufungura imiryango saa 4 umuntu akaba ashobora kuza saa 4 z'ijoro hari icyo kurya n'icyo kunywa kiri muri stade imbere. Umuntu zaba ari entertained nta n'umunota n'umwe wo gupfusha ubusa muzabona rwose. Muvugizi urakoze cyane. Asansana murakoze cyane namwe ukomeze munyibukiriza abareyo kugura itike ni akanyenyeri 513 urwego ugakurikiza amabwiriza cyangwa ukajya kuri website ya ticket akadomo rwa ukagura tike yawe umunsi w'igikundiro wahumuye urumvikana hamwe na Skol Raga iri kumwe na Rayon Sport kuri uyu munsi w'igikundiro. Ntabwo biba byoroshye byo n'urukase numvise iyi stade Amahoro kuyikiniramo bisaba furusi kosiyo yayo ubwayo. Ariko nibyo. Erega ntabwo wabona ikintu utashoye. Nese wagerayo muri navuga ko 300,000 atari amafaranga menshi ku mureyo kuza gukikira ekipe ikajya no kuri urwo rwego kuri yo standard muri rusange yo kuba yazakira. Urumva ko icyiza bo ku giti cyabo ibyo byose barabizi kandi barimo baragenda bubaka ekipe yatuma n'abakunzi ba Rayon Sports baza. Erega ugomba gukora ku buryo uzamurira abantu adrenaline. Bakavuga bati niki kintu kiri mu nzana aha hantu. Niki kiri mu nkuru mu rugo kinza. Ubu buri turwana yifite gahunda yo muri famiye bonye mukanya n'umusaza amamagara umugiye kubagarika. Ntabwo nabamara. Ko ndimo ndabona ko azaba hari ibiro. Breaking news ibyo yayiduhaye muhire Kevin we twavugaga agumye ari umukinyi w'ikipe ya Rayon Sports. Nta n'igintu saragoma ari na kapiteni w'ikipe ya Rayon Sports. Kumufana wa Rayon Sports rero umva kumva ko ari koraganira na coach. Kubera iki yariwe bahisemo kuganira na coach. Nuko iyo Brassard bayimuhaye. Arayigumana. Okay, Brassard ashobora kuyibona ni diri ikomeye kuri Rayon Sports kugumana Kevin ni umukinnyi uri ku rwego rwo gukina mu makipe ahangana ku mugabane wa Afurika. Kevin Muhire ni umukinnyi wo gukina ku makipe ahangana ku mugabane wa Afurika. So kuba rero babashije kumwongerera amasezerano kuko bavugaga ko byagoranye hari n'ibiganiro byari byabayeho rwose yuko ashoboraga kujya kubona ukabona Kevin umubonye ahandi amanitse umwambaro abantu bagatungurwa. So kuba rero Rayon Sports ibashije kumugumana akaba yongereye amasezerano harimo kugenda ukomeza ekipe mu buryo bugaragara. Yes, kwikomeza no kugumana abayo. Uribaza Mediane ya Richard ari kumwe n'uyu nguyu uri kumwe na Paplay bafite umukinnyi amajyari n'ubwo ibyo bikiriza urungutana. Bafitemo bani yo nzima haruna bafite iyo experience afitemo Paplay ba safe ne namwibagiwe. Iriya Mediane uwa musaza witwa Rubirutinya chance yafite ni attack. Arashyiramo bandi muri attack kuko Rayon Sports igaragara nk'ikipe iryana. Numvise ko agomba kuzana igikora nkota. Ciwe. Bafise mu attack agomba kumanukana. Nacyo. Iyo mu attack afite abakinnyi bo hagati ntacyo yabura. Ni inkuru rero idusanze muri studio birumvikana ducime n'umuvugizi w'umuryango wa Rayon Sports Muhire Kevin akaba yongereye andi masezerano nubwo batatubwiye ngo angana iki ariko yongereye amasezerano yo kuguma muri ekipe ya Rayon Sports. Ni imyaka ibiri.
zira miliyoni 40 n'imyaka ibiri zira miliyoni 40 ariko ngaba n'umuvugizi mwiza pe aho mukenera mu runka ni biriteye niyo ya mbere birumvikana kobera ko ni mugenzi wacu mugenzi wacu birumvikana azi inkuru azi gutangaza makuru ariko ubona akazi mu byukuri akorera akorana kuri akazi yumva icyakabiri akaza viva urabona ngabo kuba umuvugizi wa Rayon Sports arasanzwe n'umufana wa Rayon Sports ukabona mu byukuri ni ibintu ari mubona biryoheye byoheye amaso birumvikana akaba rero adutangarije ko Kevin amaze kuba umuyongera amasezerano muri iyo kipe urumva ko birarushaho no kurira munsi y'igikundiro rukazi kukurura n'abandi bantu kurumva abantu bavuga ati Kevin se Kevin ko adahari bimeze gute kapitene rero urumva ko ahisemo kuguma mu nzove guma mu nzove rero muri rusange umutoza yungirije arayahageze urumva yuko gahunda Rayon Sports ya gatandatu ni ugukora ku buryo ibintu byabo bijya ku murongo bakirinda inkuru zaba ziri negative muri iki cyumweru gishyira kiriya kuko ubu ngubu ntabwo zaba zicuruza iyo ni inkuru nk'ubu ari umufana wa Rayon Sports ukana akanyenyeri ni gatanu rimwe gatatu tike akayigura cyane arishimye ko Kevin ahagumye nuza n'umwataka kuko umuntu akamureba akabona ni umukinnyi ufatika undi araza kuza kugura tike uwakanze akanyenyeri kugira Kevin agugwe yoreka ukanda akanyenyeri kugira ajye kumureba mu kibuga ajye kumureba mu kibuga ntibishoboka kandi Stade Amahoro ubu ngubu ntabwo umuntu agendamo wenyine ugenda uherekejwe maestro uzamuzana ku munsi w'igikundiro cyane ngomba ku munsi w'igikundiro wibeshya kubeshya ari haramu uzamuzana maestro cyane azakugarika maestro ntabwo yishyura mwiyoreye kumuzana maestro ntabwo yishyura mujyane muri expo kugira inama ariko we ntabwo ubyegereza umutima nk'umuvandimwe dukuze reka gusuhuza turaje mu kanya turagaruka ku makuru atandukanye ndabona muri AS do Kigali bahamagaje abanyamuryango inteko rusange turaje tubyo